mu gasantere ka Nyacyonga akaba ari mu murenge wa Jabana wo mu karere ka Gasabo aho abaturage bakubise buzuye bashungereye umusore urimo gukora ibisa n'ibidasanzwe kuri moto. Nyuma yuko yeretse abaturage ibisa nk'iyo bidasanzwe akabizeza ko agiye kubakorera igitangaza nk'uko Yesu Kristo yahinduye ibuye umugati, yababwiye ko moto agiye kuyisimbukisha agasozi agahagarara ku kandi. Ibi yabijeje ko biraza gushyirwa mu bikorwa nyuma yuko ngo barabakusanyije amafaranga angana n'ibihumbi bitatu na 500. Abaturage kuyakusanya babigize bwangu, nawe yatsa moto abanza gusubira inyuma muri metero zigera muri eshatu, abandi batangira gushyira amatelefone hafi kugira ngo baze kwifatira bino bitangaza. Icyaje gutungurana ubwo yarageze ahasimbukira moto, dore ibyo yahise imukorera. Nyuma yuko iyi moto imushingishije ubwamene, bamwe mu baturage bavuze ko ngo amagini yari afite yacitse intege, abandi bavuga ko ibingibi ngo yaba yabitewe n'inda. Ibyo tubonye byo integano yacu ahubwo buriya tujya tuno kuyadusubiza, kuko buriya ni ukuvuga ngo buriya ushobora kuduteza ibyago ndetse n'ibibazo. Tuzi neza ko biriya bintu ubundi muri iki gihugu bikoramo abantu bake, urugero nka Davide niwe ubasha kubakora biriya bintu. Ni ukuvuga ngo twari dufite amatsiko yo kuba twakagomba kubona biriya byacu kuko twari twabitegeye, ariko bije kurangira n'ubundi ibyo atweretse atari byo, kuko ntabwo tunyuzwe n'ibyo akoze. Kuko ibyo twashaka kumenya ko twashaka ko asimbuka ari hejuru, kuko nk'uko yabitubwiye akagenda iriya moto akayiparika amara hasi nk'uko yari yabitubwiye. Ni uko ahubwo ni ukuvuga ngo bene uriya ni uwo kugira ngo aduteze ibibazo, agumye kugira ngo biriya hari nk'umuntu ushobora kuza kumwigana nawe, gusa ndagira nshishikariza hano bamutwari bameze nkawe ntibazagumye gukora ibintu batabashije. Iyo ushaka ikintu hari ikintu bita impano, uriya ibyo yakoraga si impano ye, cyangwa se hari n'umuntu ushobora kugenda akabyigishwa, ushaka kugenda azabyishigishwa na David. Naho biriya aratubeshye, kuko urabona ko kuba asimbutse kuriya byari bikuyemo ingaruka yo kuba yavunika, ese hakazamo no kuba yanahura n'urupfu. Urumva ni ikibazo, birasaba kugira ngo abanze ibyo akora abanze ashishoze, kuko kirira karasa akagari cya sakantu gato koroshye kariya ntabwo ari urupapuro bazungu siko biboneye, yari animoteri. Yari abijeje ko agiye kuyigurutsa akayiparikamo neza, bimugendekeye bite mwe mubibonye mute? Ni ukuvuga ngo uko tubibonye, ni ukuvuga ngo atwijeje yuko twari tuzi ko agomba gusimbutsa iriya moto akagenda akayiparikamo hari hasi, ariko ibyo atwijeje ntabwo ariko bigenze, kuko twebwe ibyo twizeye si ibyo tubonye. Bitatu magana atanu yanyu yabasubiza? Ni ukuvuga ngo ari abitatu magana atanu nayajyanye, kuko n'ubundi icya mbere ibyo yadushishikaye si ibyo abonye, ahubwo havuyemo kuba retroviseri zameneka, ibinyoteri, amahousing, ibyo ni ibintu byose bijya guhenda, nawe nagende abikoresha. Icyo dushimye ni uko adapfuye cyangwa se ngo habemo kuvunika twicuze.
gusa iyo bibaho hariwe ikindi kibazo kandi yatwijeje ibyo akoze ahanirwa bari kutuma mwebwe mubibonye mute ntabwo ikintu cyose gikorwa utaragitoje cyangwa utaragisomye kugukoca yaba umuntu ni uko habaye ahantu heza iyo abantu abavunitse cyangwa akanapfa cyangwa akagira n'abandi bantu yangiza ariko uko byagaragara kose yari afite icyizere ko ashobora kubikora bigakunda ariko kubera ahantu habi wenda niko nabwo habaye habigwaye umucanga akajyamo agasaya iyo aza kuba ahantu heza wenda ababikoze mu cyizere cye yari afite ariko ubundi ntabwo byagakwiye bagomba kugira uburyo bwose bagira ahantu bitoreza bakagira ahantu bakorera ibintu abiriya kuko ahantu ntabwo ari gukorera kuko ubona ko ari ahantu habi bigaragara yagomba rero kugira ahantu abikorera nk'amafiyeri yabo cyangwa ubuhanga bwabo bagaragaza bakagira aho bugaragariza kandi hameze neza ku buryo adashobora kuba yakwangirika cyangwa wagize ikinyabiziga mu buryo bugize gute nk'aho byari bigeze hariya ubusanzwe asanzwe afite ubuhanga mu gukora ubuhanga arabufite ubuhanga arabufite bigaragara ko abufite rwose n'ubumenyi abufite ariko ntabwo aragera ku rwego rwo kuba yasimbuka hariya nk'uko ujya ubona David abikora hari n'undi mwana ujya uzana bita Bafari utajuye izanduba nawe ujya ugerageza ariko ibi ntabwo hano ntabwo ari ahantu ho gukinira kubera ko ntahantu waba urabibona yarabijeje ko agiye gukora ibi bitangaza yaratwije ko nyine gusimbuka hariya nyine ariko ubonye ko bimunanishye bitatu magana atanu yagera yajyanye ntabwo yajyanye ntabwo intego yageze kubera ko nawe ayo agiye kuyakoresha hariya moto kuri ahantu kurangiritse nawe agiye gukomaho ahubwo ashobora kuba nawe anavunitse uretse ko wari umuntu ubona ko yihagaze ariko ashobora kuba anavunitse yihangane nyine nta kundi ariko wenda ubutaha nawe ari ahantu heza biri ngombwa zanjye sawa urakoze cyane muze ibi bibonye ute ku ruhande rwawe wari utanze magana atanu yawe sekiso zanjye arazindiye tunange kubijya amagafura none arazindiye none umuntu yari anapfuye umuntu yarapfuye rero umuhaye sekiso akaba araziriye ahubwo nawe mwajya yemeye ubwo atemereza ubukire bwanjye kuko nagutsinze nimo kwiyahura kuri yabuze ubwenge babyita kubura ubwenge bihe moto irapfuye nawe yagudutse umugongo ubwo na sekiso nabwo yatereka ngo ubuhiremo nawe ujye kwivuza mu bandi byibura se yarasanganywe ubumenyi kuri moto mwari mwizeye ko agiye kubereka ibidasanzwe ubumenyi kubukorera se muri nyabugogo ahubwo yari agiye kwiyahura muri nyabugogo bakushyiramo ubumenyi se mu mazi reba hariya ni mu mucanga yari no kuburiramo imbere amafi akamuha hariya arebamo n'amafi ararabura ahubwo buriya muri iyo tuba tugiye gufata igiti tukamukubita kuko yari agiye kwiyahura ariko arabari ntabwo aturiye ahubwo aririye we aririye ku giti cye kuko aravunitse moto irangiritse bikaze buriya ahubwo warariwe kuko sekisa ntiyamuvuze sawa urakoze cyane uragira uti ntabwo ari umuswa cyane kubera ko umuntu w'umuswa cyangwa ugira ubwoba ntiyatinyuka ntabwo umuntu w'umuswa cyangwa ugira ubwoba yatinyuka kwiyaminiya ngo avuge ngo gukora biriya ni uko yari asanzwe yizeye kandi n'ibintu asanzwe akora ntibisanzwe gukora ahubwo yibeshya ahantu ariko muzehe aramubwiye ati ntayinda ntabwo arayinda ntabwo arayinda ahubwo none si ibihumbi bitatu magana atanu ubundi yafashe moto mu muhanda agatwara yayabura ahubwo abashaka kugaragaza ubuhanga bwe ni uko asanze ubuhanga bwe naho yagiye kubukorera hari ku rwego rutari
aho yagomba gukorera biriye atagiye kurehera kugira ngo sibyo naho ubundi ntago motari bose bakwemeneye gusimbuka hariye ahubwo nuko yarize ko ashobora kubikora bitewe naho azanzwe akorera naga ashobora kuba yarewe biyo bya bwenge kare cyo cyo nabyo yo kondo nabibonye nageze mwenda na ama spray yandi yakoreshaga none kubera ko ntabwo yamwemereye muri aho kanya yahise mutenguha ariko yaza kumufasha yari kubikora kubera ko amacyo ari kumufasha ama spray satanike gutyo bino by'amadayimoni wenda yonye mbona nkaho ari byo bakoresha kubera ko ubuzima ntabwo yapfa kugenda akiyahura hariya ngo agiye kugwamo bikangufasha mwari mwamwemera amafaranga angahe 3500 dubwire uko se nigenze ku ruhande rwayo sene ntabwo yatushimishije nyine kubera ko yaragiye kwiyahura nawe wabonye ukuntu moto yamugaramyeho nawe urabyumva wakwiriye somo utazongera gushetera abantu nk'abariya batafite gahunda zo gukora ibintu twashakaga ku ruhande rwa nyir'ubwite avuga ko nta magini yemwe nta n'ibiyobyabwenge ngo ahubwo byatewe n'ibuye yiringiye ryaje kumutenguha yegano yaritumye ariko nuko bitewe n'uko hanyererange simba ntarenze hariya haratebera nashyizemo muragiseri ziratira kugira ngo zigonde amenda ye agaragaje imbaraga neza bamwe baravuga ko ngo ari ubutwara ngo nayinda baravuze ngo nayinda bamwe bavuga ngo ufite ngo n'imiti ngo yaranshiranye kandi ntabwo yanshiranye ubunabereka n'ibindi hano mu uyu muhanda batarabona hariya ikibiteye ndamanutse nk'aho nateye tiriyari ngo ugwemo hakurya ubu ngubu ibuye nari nkandagiyeho rya nyuma riratirimo ikibazo cy'integano zikora kuri bamwe ntabwo kigaragaye kuri uyu mumotari gusa kuko hari n'umugabo uherutse gusaba ko bamutegera inzoga amacupa 10 yo mu bwoko bwa jini yamara kugeza mu nzoga enye iya gatanu agahita atakariza ubuzima ibi ni nabyo inzego z'ibanze zidahwema gusaba abaturage kwirinda integano kugira ngo babe babasha kubona indonke ahubwo bagatungwa n'ibyo babashije gukura mu maboko yabo